Sasugo mwazanye uriya mukobwa akansuhuza. Inde? Uriya vava. Shamba nageze hano, sa manager bahisha vava mu cyumba. None banzi ko mureba. Vava bahe. Ahanumva saba hano si mubana. Vava. Yee. Yesu wanje. Ko Jerry nuko sigaye uteye Jerry. Aba hano vava. Asubwo sa. Vava kora kuri gift ataha. Nyamirambo hagaba kagugu atahana ariko bitwa nta kibazo namushurindagira bro arahavuye ariko inka yasize yagiye subira iwanyu aho wavuye ugendure imyaka 10 maze kigere ko ari cyo wasize ntago izo ndabyo uhururana wagiye kugura zagutesheje umutwe mu mugi kugira ngo zitereke ku kintu kuri sima ziguru zimwereza kiri muzima ndyo kuza kugura umuntu gerazagira umuntu umva niba ntabyo amaye gende ndi muzima nazagira umuntu nzana y'indabyo Yenda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo kwiza kandi rugendo ruhire reka nizere ko mumeze neza cyane abantu badukurikiye bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese abakunzi b'urugendo online tv ndabashimiye cyane ko mudutiza umwanya wanyu mukareba ibiganiro dukora umunsi ku munsi ndagarutse nubundi ndi mu rugendo nitwa Samugakire ndi kumwe na Jerry muri rwa rugendo rwacu rwa buri munsi ariko rugana ahantu heza buri munsi ndababwira ngo urugendo rurakomeje kandi rurakomeje ahantu hagiye hatandukanye muri no minsi turacyariho turashima Imana ariko nanone tukomeze kwihanganisha abantu bose cyangwa se abanyarwanda bose imiryango y'abamaze iminsi bitabye Imana inshuti n'abavandimwe abakunze ibihangano abatanze abakunze film yanga yasobanuraga bose reka tubabwire ngo mukomeze kwihangana kandi twese turi mu rugendo tuzagera ya mahoro tubane neza cyane tasha yo umvuze ibyo gupfa nkabona ugize ubwoba sha nabugira se shaho nabugira reka turi gukenyuka umva se subwo sasubwo mwazanye uriya mukobwa akansuhuza inde uriya vava shamba nageze hano sa manager bahisha vava mu cyumba none banzi ko mureba vava bahe ahanumva saba hano si mubana vava yee yesu wanje ko Jerry nuko sigaye uteye Jerry aba hano vava asubwo sa vava kora kuri gift ataha hano nyamirambo ataha hagaba kagugu atahana ariko ndapfuye none ugurasho subano mana ibi bibi nase sare mu cyumba niho mu cyumba cyande cyawe samu ahubwo mura Samu gakire ndi umukobwa zatera ibuye gukarira ndeka nkwibarize ibyavava bu byihoreye ejo umunsi wejo kuri wowe itariki ya 17 ku bantu bose abantu bose bari kuvuga ngo ni umunsi mubi cyane ni umunsi ushaka kuba warabaye umunsi w'agahinda kandi mu buryo butunguranye wejo wari umeze ute kumva zira nkuru n'ubura umeze ute urumpfu ni ikintu kitubabaza ariko rwose nge ntago ndufata nk'ikintu kibi cyane nyine ku buryo nyine urababara ko kubutazunya kujibona umuntu ngo muganire muvugane abatazunya kugera ariko nyine nimba Imana yavuze ngo ni inzira ya twese subwo mbangiramo nubwo bakavuga ne wabona nange jari wowe yubonye umuntu w'urungano cyangwa ukabona umuntu wari ukomeye ukabona umuntu wari ufite amafaranga n'urugero ukabona umuntu wari ufite izina wari ufite icyubahiro aragiye biguhira ihe somo mwacecetse we bigusigira ihe somo bintsigira isomo bintsigira isomo rivuga ngo reka mbabwira hari ukuntu umuntu abantu barizamura ntushaka gufasha mugenzi wawe n'ubundi sitini uzapfa ubisiga uzi gupfa n'ubundi tu siri herezo ma herezo rya byose ni urupfu n'urupfu bikwereka se ko ubukwiye basi kubana n'abantu neza cyane amahoro nta twipfa ubusa ari ukuntu ubupfu ubusa n'umuntu mukarwanira mu masinde muki ishyamba ni rinini ugomba kugira hari abantu bari gupfa imirima bintu bidafatika bintu bidafite akamaro ugapfa ubutaka n'umuntu ubutaka ahantu hose uzajya uzasanga ibitaka ugasanga abantu bari gupfa nk'umugore umugore wamureka ukabona n'undi bari gupfa nk'umugabo umugabo mwihorera uzabona undi kugira ngo tube amahoro dusoze urugendo mu mahoro nta stress amakuru y'umugabo wawe ameze neza reka tumusuhuze cyane aho ari mwari mwambaye neza Si, kaza. Bira bintu ndabikora nabyo. Eh, ukora made in Rwanda?
kutantumiye se ubundi mu bukwe bwawe? Ntabwo bwari ubukwe, ni nkuru ubukwe nzagutumira. Eh, wagiye mu murenge gusa. Mu murenge. Umanika ikiganza. Ya bintu ntabwo biba byoroshye. Eh, gutya. Ngo njyewe umaze kumva icyo amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ategeka abashyingiranwe, kandi already zimwe yashyingiranwe. Ako nyine umaze kumva icyo ategeka abashyingiranwe. Bemeye ntagahato ko ngiye kujya ndarana n'uyu muntu. Wapi? Hamba ikoboyi. Aba numva hari ibintu bagabanyije, nko kuvuga ati ngo tukazabana iteka badukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ategeka. Aho mba numva bashyiramo ngo tukazabana iteka kugeza turambiwe. Kama mwopsi kumuna rambiwe ya kuikomereza. Aba mwoku akantu ko kurambirwa se? Sundo unu mwuna ara ya rambirwa wa shakanya bitewe niki? Ah ni nubja mwoku sena rambiwe ya jeka. Mvita matiko? Wapi? Abantu mana ari jabantu bapfa nk'ikiyiko, usanga umugabo n'umugore bararwanya inzu inkundura bapfuye nk'uko ngo ni uko umwe yanze gukurura ngo ufure ku rugi. Ibyo gusa bigatuma barwana inkundura, bapfa ibintu bidafatika n'ubundi sitili. Asanga shere warapfuye usigaye wirizwarizwa kandi werirwa umutera stress. Tubeho nyine abantu bawe, nimba ari jere ukunda umuhobera umubwire uti jere ndagukunda, nimba ari sama gakira ukunda umuhobera umubwire uti ndagukunda, nyine ujya kuzana indabyo nyinshi kukiri utageze umubwira ko umukunda. Ikindi kintu abantu bakunda kuvuga, tujya tubona ntago ndi kubivugira kuri Bravan na Yanga, kwari tugira abasitari benshi bagiye bitaba Imana, barakoze baratanze ibyishimo. Urugero Jipol yaragiye, Djimira yaragiye, n'abandi benshi, na wa mukinnyi rwa Sahari wa film na Kizito Mihigo n'abandi ni benshi. Abo bantu bose kubera iki ubona yagiye ari bwo ujya kujyaho n'umuntu ngo ndagushimira warakoze waramfashije, ariko tukabura nk'ubu tukabura umuntu ushimira umuntu akiriho, tukabura hari abantu benshi bari gukora ibintu byiza. Abanyarwanda ni indyarya bro nyine. Nimba ari uburya nuje uburyarya, nimba ari ishyari, nimba ari ikihe, nimba ari agapingane, nimba ari iki simbizi nyine. Ntago nta emosiyo hari tugira Abanyafurika. Abazungu barabikora, nk'abazungu ifite nk'abazungu inshuti zawe barabikora cyane. Nk'ubu ngubu nkabwira nkavuga nti bro Jerry man sometimes ujye wandikira Jerry umubwiye ati bro I love you. Ariko narabimubwiye ahubwo Bob baravuga ngo ni ubutinga. Oya, kuko hari igihe uzabwira Jerry ngo I love you atari bubyuka kubwira ngo sawa bro, cyangwa se kakugata, cyangwa se agupfuye. Narabimubwiye bahita bavuga ngo ariko abahungu ngo ubu ntibaryamana. Bwira umuntu wawe ko umukunda ukimukunda, bwira abantu ukunda ko ukibakunda, kuko hari igihe uzaba ubibabwira baryamye batari bubyuke ngo banagusubize cyangwa banaseke cyangwa bumve ko ari blague cyangwa se agukoreho mana aguhirike ubone ko ari byo. Izo ndabyo rero nizo ndabyo mani mu rugo ntago. Izo ndabyo uhururana wagiye kugura zagutesheje umutwe mu mujyi kugira ngo zitereke ku kintu kuri sima, ziguru zimuhereza akiri muzima. Ibyo kuza kugura umuntu gera azagira umuntu umva nimba narandabyo mpaye ngiye ndi muzima nazagira umuntu nzana indabyo. Urenda kugenda se? Neza nanagiye. Uri mu byiyumvamo? Ntabwo mbyiyumvamo ariko mpora niteguye. Uhora witeguye? Ndi mu bagaragu ba Nyagasani. Ni gute rero umuntu ahora yiteguye? Ntabwo yiteguye ni gute? Bavuga ko kuri abageni. Ntabibaza upfuye nko kubeshya samu gakira uri hese? Wenda ndi kuri gift kandi wenda uri kagugu ugahita upfa ukaba ntabwo ugiye mu ijuru kubera ko wabeshye uri kuri gift kandi uri kagugu. Ngize umuntu ukuri niba ushaka kumubabaza ariko umubwize ukuri nta kibazo, basa ababizi ko ari ukuri kumubeshya guhora witeguye ikindi banira abandi neza se ikindi regana audience tubona mu bantu baje kugushyingura ibigaragaza uko ubana n'abantu. Tuvuge ko hari abaza ari benshi se. Nta mupfu buragihamba ariko mbega ijambo ribi ariko audience ihari iyo watabarutse ibigaragaza ko ewana ukuntu wagiye ubana n'abantu tubanye n'abandi amahoro binatwaye cyane. Akenshi muri twe mu rubyiruko kubera iki ubona tutangiye kugira ubwoba twibuka ko urupfu ruba hari uko ubonye rutwaye umuntu mungana. Kubera ko ari uburyarya kandi twibagirwa vuba, ibise biramara igihe kingana iki? Irabahindura iki se? Ni ugupretendinga tu bakabivugaho gusa.
ariko ubu ngubu nkeka ko hari umuntu ushobora kubona n'urugero akavuga ati brava nitabye imana yarakiri muto yarafite gahunda zo gushaka rekamite nshaka oyana yego nibyo kubyara ni kare no gushaka ni kare kandi samugakire nawe wumvireho kugira utese gushaka mvava ushatse kandi umubyaza cyangwa ukamujyana mu murenge n'ubundi musigayemo bana inde bari vava Ngo se vava wamubonye cyangwa waje ubukuru n'amubonye se atangaje mu cyumba mu cyumba cyanjye ari yarimo yi so mwawe mushitse we na Jerry cyangwa se vava gabahungu ukinjira mu cyumba cyanjye cyangwa mwinjira aho mwamushize nyendinjira mu hose mushaka ampayine saba bashitse basigaye bari simubana vava aba hano simubana ariko vava muramukunda amenye ko mu mubeshyera ibintu byose ahubwo wamukunde umugore wa final yabone vava yari yaje vava yabonye akazi Vava ni mushiki wanjye muri gift. Akora mu kazi nabonye n'abantu bari kubaza ngo buri prete bazayizamura kubera inyungu. Mbogo sikora buri munsi. Mbogo akora muri gift abantu rero babyumve neza. Vava nabonye abantu bari kubyitiranya. Ngo habayeho ngo ntabwo nta kintu kibi kigeze kibamo Vava. Nzukuba rega okay je namusabiye kaza reka nduca ariko reka nanaruce ubwo ari buje tuvuga ngo habaye ubugambanyi byose burarenze imana n'ubwambere se baba baragukuye nabonye umuntu wakoze inkuru n'ubwambere yabonye umuntu akurya akazi hari umuntu nabonye wakoze inkuru ngo samugakire ngo yaragambanye ngo biramurira ngo mushyira ngo biramurira na sereira reira afite restaurant cyangwa yamukoraga mu rugo nase baba nagakeneye kuzamuka mu ntera vava navuganye nawe yibereye mu cyaro ndamubwira nti arambwira ati yasubiye inyamasheke bitamvugana na boss wa gift nk'umuntu usanzwe wabamariza ndabwira nti ko hari umukobwa gutya na gutya akaba asubiye mu cyaro ntago tushaka kumuha akazi arambwira ngo uzamuza nitumuha akazi ndamuzana gift muha akazi vava aba muri famille n'ubundi yo kwa boss abantu numvishe n'ubundi bwa mushiki akaba n'umuyobozi wa gift akaba na mushiki wa boss Wow. Niho aba sigufite umutima mwiza ameze neza nta kibazo uyu munsi bamuhaye uruhushya yatashye ubukwe yasubiye inyamasheke yatashye ubukwe bwa mwene wabo bamuhaye uruhushya azagaruka n'ubundi agaruke mu kazi on Monday ameze neza akazi ke kameze neza abantu birirwa bamutega iminsi igihe cye ngo azivumbura ngo ku kazi ngo ahora yivumbura niyivumbura nyine ikintu kimwe nabwira abantu ariko akazi batekereza ko vava azivumbura cyangwa se uzagira gute abashuri nta mushuri indagira nta mushuri indagira yo hashtag ndashyire ku isi nta mushuri indagira amaze kugura inka ze nta mushuri indagira ninde muri aba bari kubwebwe bwibwibwibwi ninde ufite inka se ninde ufite ebyiri nta mushuri indagira n'ingurube ni ayaba bayajyana mu mavide nizo gushondesha ndi yo gushondesha izo inkoko yo gushondesha namenye ko ari isake ejo bundi rega nibaza iyo gushondesha ibintu ngo naguze inkoko ngo mbura ngo izo gushondesha ajya gushaka nizo gushondesha ishondi babaza ikinyarwanda ishondi ni isake isake ishonda urumva they making love ku nk'abakoresha iki ikimasa bavuga ko bigenda barabanguriza oya ukubanguriza da inka irabangurira wapi itabangurira se irimya wajye umenya ikinyarwanda se wagiye kuba iyo wajyanye wowe iyo nta kimasa ufite kwimya himya ikimasa kiri mu rugo rwawe hanyuma se iyo wagiye kwimisha gutereshe maze uko baba bafite guteresha intanga ibintu byabaye byizare kera abagorono ariyo ni abaveterineri ni abaveterineri tubasara bisaba agorono no kwimyisha se nimba ari gushondesha ni nkoko kwimyisha ni iki kwima ni ikimasa kirimya inyana ikimya nese kugirisha imbwa rya babyita gute jeri imbwa bayigirisha ute imbwa zirasenzanya ujya gusendesha ngo kandi ujye gusendesha imbwa ntabwo babikora birikora zirihuye oya ngo ujya gusendesha ngo wambaye ngo inkweto zidasa ko musete ngo babikoze ikibwa barahaje gukora n'ikiganiro n'uyu mukobwa ntajya gusendesha ngo wambaye inkweto zidasa ngo cyangwa wambaye urukweto rumwe n'ikirenge ngo kugira ngo bifate ujye wambaye ibisa ntabwo bifate
Mana we ndagagaye. Ngo imbwa ahantu bibe ibyo bintu. Imbwa se barayitwara bakayita. Yo ajya iyo uje ngo gusendesha uhini panaro kuguru kumwe, bari panaro wamba kandi bari panaro ukambara inkweto zidasa cyangwa se ukambara ikirenge. Sitasha ko wavukiye Kigali ibyo bintu bizo. Sana gravukiye Kigali acu ni mu cyaro. Ahagana he? Nyanza. Uri proud yuko Shandi proud yuko navukiye mu cyaro. Cyangwa uri nkaba abandi babishe. Nyanza busasamana. Mwagiye muvuga mwavukiye ko ngiye nemeye ko navukiye Nyamasheke. Iwanyu na mushuri ndagereje na bantu udakize sibondo sibonga. Ukaba Jerry se kutavuga abandi bakubita avoka inkonje igahitisha kubera umuje. Ya Jerry ni wabo ni Kigali. Nye Jerry buranantuga zino gutukana. Jerry ntabwo gutuka ngo gatsindwe cyangwa se aragirutse abakubwira ngo gasamagurike. Nibyo bitse gerezo gutukana. Ngo wagisamuwe. Ngo wakigakire we. Jerry yagutuka ngo ahambirwe. Kure se umwana w'Ikigali. Kavukire mu rugando kwa Jerry ni hariya ahantu bubatse convention. Sha nagiye iwabo. Kubasura kera. Baba Jerry urahazi? For sure. We've been friends like 7 years. Muraziranye kuva kera? Nta bindi ariko nurenzaho. Ntabwo hajemo inana. Ese waje tugakina iby'abana. Sinshaka ko tumenya n'abana. Oya ariko mwari abana nyine icyo gihe, iyo myaka ishize. Ubwo nibyo. Yari inana. Nana. Jerry yambaraga neza nyine mumenya ari gentleman, tipe wambara neza kabisa. Ewa. Ariko nubwo yifunze ameze neza. Ubu yarabyibushye. Rero uzi ukuntu yarafite agataye keza. Ibintu birashira ko. Byisi birashira. Nabonye ari umumodo umuhungu wanjye ajya anyereka udufoto ngo yari umumodo. Nana reba ibyisi byarashize yazanyira. Ariko itaye niyo nziza. Jerry nzi. Uzi ukuntu nana nyine yari keza n'umutwe warabyibushye. Jerry yari keza arambuye. Oya ntabwo ibyo bintu barabiciye. Bari Jerry uzi ukuntu wamurebaga. Ibyo bintu barabiciye. Ntabwo bavuga ngo warabyibushye. Usigaranye ubwiza. Baravuga ngo ishusho. Iri mu mana yawe iri kwagura. Jerry ishusho y'Imana ari muri mu yaragutse koko. Ishusho. Rero sa mu gakire wowe iyawe. Imbanza iteze n'amaboko iri kurabya mu ijuru. Ibyo birakabije kabisa. Ibyo byo muri gift. Kuki duhe ibiganiro kuko abantu nk'aba baba baje kudusereza. Oya Jerry kera yarananutse ku buryo ishusho y'Imana ye yaragutse muri iki kubwira ko nyine David Bell sha wowe no David Bell uri kubona ibi Bell dukuntu n'inyo kabisa Bell ako waye kiza sha samwe narebaga amafoto ye nari nimagiye ngo tuzahura ryaye ariko reka dukore ikiganiro anyway tasha ejo bundi nabonye aga coming soon filime yawe yagiye hanze hari episode nzi bayita ngo iki iri kwihe cano abagore baragwira itwa abagore baragwira iri kuri cano yatasha mwiza abagore bariyongera baragwira sha nagaro kwiyongera cyo n'ikinyarwanda mwana w'iruwa abagore baragwira ishatse ibumbati ubuhe butumwa abagabo mu ngo sha bari gukubitswa samugakiri shuwa Ewana, no, usenga Jerry yataka kugira ngo barebe bancotagura ukemera. Hari umushuti wanjye bakubise. Ntabwo ubwo byari rimwe nuko icyo gihe bwo yabaye. Aragiye kumukoraho. Ewa, ngiye this. Abagore baragwira. Hari uyu mugabo bamwita ngo iki? Mwita gasasira. Gasasira ba. Eka ngo ya gasapu sha. Ntabwo bakanye. Ma Jerry subscribing nawe. Tasha mwiza. Tasha mwiza. Hari Natasha mubi subaho. Munagira impande zose ariko. Uri unyendereje shaka. Noneho iyi channel yawe abantu bajyeho bakore subscribe. Muramuzi ko yajya akina muri filime zitandukanye. No muri Zubi. Zubi wakinnyemo? Baranyambuye bavuga. Barambabarira. Reka tubwire. Zubi baranyambuye. Jero abantu rero ikintu bagomba gukora. Abantu bajyeho bakore subscribe byibuza ku buryo. Ngewe ikintu ngiye ndi bugufashe ndagupiningira. Noneho abantu bazeho barebe ukuntu abagore bagwira. Shabaranagwira kabisa. Abo bantu byibuza ku buryo uzagaruka gukora ikiganiro abantu wawe babaye igihumbi. Afite abantu 200 n'umwe babaye na 200 ko nanjye ngiyeho. Na 3 Jerry nabakoze sabu. Nawe uri kureba iki kiganiro mako. Nawe ukore subscribe. Basi nzagaruka mfite agahu. Yirwanyeho. Shana yirwarije. Barabanya burasha banya.
nubanje kuvuga zuri aha ahantu hose umuntu kandi nkunda kuvugisha ukuri anyway sino kubeshya waranya amafaranga we umva oya ntago ndi kugira ibyo buretse nari ngiye kuvuga ukuntu uvugisha ukuri rwa muntu uzu kavuga ngo the life nabayemo dore buryo nasaragurinze ariko byiboza hari intambwe maze gutera hari cyo nciye imana mu ntambwe imana yaguteje ugashize tuganira warambwiye ati ngiyewe nigeze nkoraho ikiyede kandi ngikora ndi proud yacyo mbivaho uburi gukina filme ejo bundi wabonye umugabo nibiki se ntago se amapreti ara ntago biri mu ziri muri ni muri service birimo da ya biri ba biri muri civi wabonye umugabo wavuye imihanda kuhimbya hapa yapa kabisa ino byivyapa mbanza bikaze yagukuye ibyapa noneho abantu bakore iyi filme ati nuburyo abagabo bahohoterwa mu rugo nicyo abagabo barakubitwa nyine urumva nkawe ugakire niwaza ngo mbwire ngo bankubisene nabyemere turabinyega nyine tugaseka ya a friend of mine ni inshuti yanjye nari nkubwiye we yaraje arambwira ngo numujyama arambwira ngo umugore yaramukubitaga akamubwira ngo ni wibeshye nino akacha abashaka ko yashaka ko umugabo agira umujenya nawe akamukubita gahita uvuga ngo umugabo aramukubise bamufunga bagahita bamufunga umugabo nyine akamureka kamera urishye inshi menya ariyo mpamvu nzabanza kwitonda ko ngengera uza mugore samugakira zaja kumushiya guteranga kwezo gakazabyirenge niyo quality yange ngira imwe ndirwana narwarwana ndiruka narwarwana nuvuga ngo sisteme yange nirange eh ndiruka nkazagaruka ubutaha uyu mugore uzashaka nago yabikura ntazankubite ntuzankubite shutse uzakubita umwana wabana uzankubite gera ahubwo niwe kese turabana beza kandi abana b'Imana noneho reka turacyari kuganira n'ubundi kuri feme turacyari no kuganira wabonye ibintu uburyo ubwashize we twakoranye ikiganiro uri kuvuga ati abantu bareke kujya biha Fabrice bavuga ngo ni inshyano si bareke kujya bagira ute ndongera n'ubundi bivuge kuri Dori Mbogo ariko na mbanze nkumara amatsiko ntabwo abahano wena nimba waje nunabikurikiye narinje kuri araha bari kuri nimba nahaba mwamwese na kibazo abantu bose bazi ko ngo mubande ahubwo bazi kumukora ivuba Dori Mbo vava kandi yahita zahari agahari vava ntago abahano vava aba kwa umuyobozi wa gift sawazancaca akazi muri gift ko muri gift irya kamera turaza kubivugana nta kibazo ibindi birangire neza noneho rero mbwira urujye ubona comment abantu bashyiraho vava ibi nibi bakamutega iminsi uraje urangire urivumbura ntacyo ufite cyo guha abantu wowe nka vava nka tasha nk'umuntu wakurikiye vava comment yawe ni iyihe ntacyo ufite cyo guha abantu ubwo se ntabwo ubyandika yasetse basi ngo yabahaye imbogo n'imvubu barongera abahaye inuma bitwaye iki se gabani Roma ngaro mu dive bitwaye iki ikintu kimwe gihari dore nicyo kibazo ibazo ugiye nko mwijuru gukora gucira imanza ubuntu none no kwinjira mu buzima bw'abandi bitakure cyangwa se ukabona umuntu nkuriya urabona ibi bintu byavava nibyo nyamvuga ni inzira z'Imana reka mbivuge gutyo uramutse witambitse ibintu byavava waba uri kwitambika umugambi w'Imana ikintu kimwe gihari tuba tugomba kwakira habu sinzi inkuru neza ukuntu imeze vava nimba avuye ku kazi ko mu rugo akabakora muri restaurant si ubwo twakwishimira ibindi bitwaye kuki mwumva azaguma akora akazi ko mu rugo yes mwana tureke umutima mubi abanyarwanda tugira ishyaka tugira umutima mubi tubireke abantu batangiye kuvuga ngo ya restaurant ngije kumucuruza ngo eh hita mucuruza none se kubera iki batarasa kuza ngo rero bayiza ari ku cyapa cya Skol nago baramubona ko ari kwambaza pass none se nimba wishimira ko Shadibu yabonye iyo contract iremereye ukishimira ko wenda umuyango ari muri Tekino kuki ubabajwe nuko wenda vava yaba brandi ya bitwa nta kibazo nta mushurindagira bro arahavuye ariko inka yasize yagiye subira iwanyu aho wavuye ugenda urebe imyaka 10 maze ikigari ko ari cyo wasize none we mu mezi abiri amaze kugira inka uzi nyine usanga umuntu nk'uwo ushaka kunyega yaba yaravuye nk'iwabo ataranahasubira ugera nk'iwabo
ugasanga nko mu nzu ya sensa mpani mama abana ibyondotse rero mbere yo kujyuvuga ujuziga ubanza usubize inyuma urebete se bundi bintu ndi kuvuga ngiyewe bite hagaze ariko ko kantu uvuzeho ko kuba muzi Kigali se mugasigara byaye banyu baba mu tururi ugasanga umuntu nta supporting a family ahubwo bari abari nibyana bacilinga ndi muntu naho yanamvumye mu bintu by'ubugo gito yarakaye byawe bigiye nyine ibintu biba bidafatika wumva nta mpamvu nyine yamutera umujinyu ngana gutyo mani narastragolinga gacyo nyene no kuba ari igihumbi cyabaga ari ikibazo umuntu umwe ratwicaza ratugati bana banje byageze gutya haraho wenda nagiye mbarakarira ndabavuma kubwo umujinya ariko ndabavumuye guhera uwo munsi ibintu byahise byemera koko Sorero ni butekeze ko mu mwawe ibintu gusengera byo gusabira kumara ibyo kwatoro bidakora barakubeshye barakubeshye ariko ko kumuvumuza ko umubyeyi maze umubyeyi kuvuma ari mu mafu hari abantu ubwira ati umubyeyi kuvuma ari mu makosa bikagufata akubwiye ngo rikareka imana se nago bibireba mane umubyeyi afite capacity yo kukuvuma ari mu makosa bikanakurenga Kuko sinibaza so ko don't pray there. Wikira none se reba nkuri amwana wa Noah mu nkujya mubona yambaye busagaseka. Ibintu bisekeje kubona umubyeyi wa yambaye busa biratunguranye nta yindi reaction ari gukora ariko se yaramuvumye biramufata. Ese umwana warebye se yambaye busa yasinze niba ari umwikoso cyangwa se niba ari umwikoso ari wasinze. Ese niba ari mu makosa. None se kubera icyo yamuvumye bikamufata. Nibyo twari turi kuvuga ibi bintu akenshi nabo bantu babe enjoyinga nabakobwa nabagabo gasanga famiye yayiteye umugongo gasanga umubyeyi we ntiyamufashije ariko hari famiye nazo zidashima hari famiye mane ufasha ukabaha amafaranga kubaka ikintu nibacyubake ukabakayarya none iyo famiye hari guteza urubwi na gusubiza inyuma abona bo tubibagire ntitubayibagirwe ariko nimuzi ko wasize umubyeyi wawe mu cyaro yinyagirwara amabati bati n'ibitanu magana ngahe ntabwo rihenze washyira amabati 30 ko n'ubundi ugura amakesi n'amakesi mu kabari 100,000 basuze ko nta nagafuka ku muceri afite yes yeah haga babagoye ababyeyi ntabwo bagoye umubyeyi muhi 100,000 akishima akabikubwira amezi 5 agaserebura akana gusabira umugisho kagenda ubona ibindi 100,000 bikikwaye ukabijana bikaba 500 Rero nimba uvuze ngo umubyeyi wawe ngo niyakuvuma ntiyajya gute oya ariko nimba bavavuga ati ngiye nsubiri mu cyaro ngurire mama inka nsigaye ikama nsigize nk'uko zitera ayo magi mani nujya kwandika comment ubitekereze banze umenye ko ahubwo uri kumuteza imbere ukuri kumwe oya buriya nyine nkatwe nkatwe b'abanyarwenya ndi umuntu akwisi ikimara uri kuba successful Iyo abantu bakuvuzeho cyane. Kumvugaho cyane ntaribe. Ubundi samugakire yuri umunyarwenya zaba zarusine. Bakakubwira ngo uri wakimarawe. Utawishima uri kuba successful. Nimba rero babona ko ari ikimara vava ceza mani ho bae successful. Ibintu bimeze neza ubwo urabona n'izindi promotion n'utundi tuzi. Okay. Reka bikomeze bigende neza cyane kwa vava tugaruke n'ubundi uri muri industry ya cinema ariko byose tubyita entertainment. Ubwo turaza kubihuza ute byari byose mu myaka yawe wabayemo ishize wakurikiraga filme zisobanuye. Who is younger kuri wowe? Younger the legend gahumetse. Sa nuramugabo yatanze ibyishimo bihagije kandi anagerageza gutraininga mwene nyina ni buri mwene nyina nabari gutara mwene nyina barabarasa nibyene wabo uwo bita junior na sankara bura nibyene wabo bari umunabi rero mana yanjye sayanga n'isi ku Rwanda tu nubwo yageze hagakizwa ni byiza buri muntu agira inzira ariko noneho reba biriya bintu ubwe yaravuze ati nagendeye mu byisi nanywe inzoga nagiye mu biki byose ariko se aho noneho reba ukuntu atashye yarakiriye Yesu ngiye biriya bintu mbifata nk'uburyo bwa David Dawidi muri Bibiliya yivuruguse mu byaha akora iby'isi byose nyine yabyivurugusemo adera hakarambarira kuburyo Imana yavuze ngo dore umuntu umeze nk'uko umutima wanjye yishimira gutaha wejejwe n'ikimenyetso cyiza kandi niko buri muntu wese yakabigenje ciringa ntari ariko byibura uvuga ati sha ariko iyo ugiye gupfa mbere y'imyaka ibiri ubyumvamo ko nta wamenya se ari igihe ruza rwushe ubwo nyine urwo ugomba kuba uhora witegwe ko Yesu ari hafi kuza tu ariko
musengere mu mitima yanyu ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda se waba utankunda ukavuga ngo ukunda imana gute nimba imana isinzi n'abarokore bagenzi bacu cyangwa se bagenzi babo banyu simbizi mujye muvuga ibintu muzi ibyo muri kuvuga ukaza ukavuga ngo mana ngo nagukunda ukajya ari ukarira ukicara uryarya umuntu agusaba ibiryo ugakinga igipangu urijinya mu mukozo yari ibijumba uri umugome ikintu gihari niba udakunda mugenzi we nkuko wikunda ngo wumve kuko ushaka kumererwa neza ariko umugenzi we yakamerewe neza uri umugome kubera iki turemwe mu itangiriro haravuga ngo tureme muntu mu ishusho yacu ase natwe njye iyo nkunda gukunda imana ko ndemye mu ishusho y'imana umuntu agukunda abakunda imana yes. Wowe urukundo wishaka kubeshya imana urukundo rusanzwe fraternite urukundo rwa kivandimwe sivyo rusanzwe rwo kwisuba akaba ukunda umuntu nkuko wikunda iyo mudakunda abantu bibeshya imana ngo urayikunda tudakunda abantu mudakunda ibyo yaremye mu ishusho yabyo okay nuko bimeze cyane ati abantu bakundane yanga tashyejejwe kabisa ako burabyo buri nawe si yari yejejwe ariko nawe tumurebe kuko mu minsi ye ya nyuma bo babanye bavuze ko yakundaga kumera nk'umuntu nyine ubabwirije ko nende kubona ejo producer Bob Pro yavuze ko yigeze kumusanga kuri studio ngafite igishushanyo ari kiganiro yakoreye kwa Yago ari kumubwira ngo imana ngo ibaha ari kumwerekana imana ngo kandi nanjye aha niho nzajya you know kajya amubwira ati na hano buturi imana irahari hano ibyo ni ibintu byose nirandirimbo yaheruka gukora cy'imana ibyo ari byose iri mu buryo ahubwo undi muvandimwe nawe bana kuva mama we yapfa ntahe gikina ra posting na kintu avuga yes akina ra nagahinda umubyeyi umwe hari warusigaranye aya afite papa wengira ngo aya ntawe uramu papa wese ntawe papa wa Medi abaho ntago mbizi agabaho yitaye kera yitaye kera ntawe muri industry dufite ibibazo we have to pray sha nyine turabafata mu mugongo ntago babyoroshye n'ubundi nta ikintu gihari ni mosi y'abakobwa benshi nabonye nyine Bravan anyway yari umuhanzi ikunzwe ni n'abanyarwanda benshi ariko cyane cyane abakobwa n'abagore n'abana ababyeyi bati twamukundaga kubera ko indirimbo ze ntago habagamo bya bindi bajya bita ibishego kuko hari n'ikiganiro nakoze cy'abana bato cyane bari gusubira bari kuririmba indirimbo ze ndumva nagikoze uyu munsi ya sha ikintu kibabaje uretse ko nta muntu ubukwiriye gupfa ariko nanone gupfa uri muto n'agahinda n'igihombo nta n'umwana sese ko hari igihe umuntu yigendera nka kuriya akiri umusore ugahita ubona umukobwa araje ati ariko afite abavandimwe DNA zirahari ati ntacyo nta kibazo DNA ziba zihari bapima kandi tugize imana haba hari ufite ako kabuto wenda tukazajya tukareba tukavuga ati dore burabyo umwaka ushize urupfu rwatwaye Jay Paul rutwara na minister Joe ariko ubura ninjya gupfa muzayamubona interview nzadenkora mani iyo umuntu agiye gupfa interview aba ari gukora ubuzibona tu n'ibintu aba avuga ubu bibona buri mwaka urupfu ruri gutwara byamamare iki ni icyerekana ko turinde kandi turegere utinya gupfa ntabwo bitinya ntabwo mbitinya kubera icyo udatinya gupfa aho abantu bapfuye baba bagiye hazi oya umwana wanjye mubyara yari ari muri kuveze yigeze kumara iminota hafi icumi ameze nk'uwapfuye ubwo yari yapfuye kuko yari yatangiye no gukuba umweru ukuntu rero bamushitura bakamushitura akagaruka ubundi ikintu cya mbere kibabaza ku isi gupfa kugupfa umubyeyi apfa iyo abona umwana we ari gupfa buriya umubyeyi aba yapfuye muri we inshuro nk'ijana cyangwa magana abiri ubona umwana wawe apfa ureba icyo kintu cyonyine kiryana nibwo buribwe bwa mbere ku isi buryana
naho urupfu se uba wiryamiye yari nta kibazo ngima mbona ntari ubwo nibiza nawe kundi nibiza uzabyakira reka nzabonarisubiri nabyanga ikiza ni uguhora twiteguye kandi twijeje tukabwezwa kwezwa ni ikibana mbere na mbere bana n'abavandimwe bawe n'umubyeyi bawe nibo bafite amahoro umuryango wawe ni amahoro ibintu byose bihera mu muryango that's praise bari abantu nibo bakublessing bonyine nibo bambere bakublessing byose bituruka mu muryango ndashaka gushimire urakoze ubwo abantu bose bakore subscribe ushanzagaruke mfite nk'igihugu oya ndabikwizeje ngo haye icyumweru kimwe abantu banyu ntago bajya bantengwa ndabize one week subscribe bimeze neza cyane ikindi kintu nuko tukomeze dufate mu mugongo abantu bose tubihanganishe ubundi urugamba ruba rusigaye naho turi kwikanga ngo se nta wundi uri kubyukira nabonye batanye no gupostinga nyakso sha bave ku mwana wawe ni mugoro wari gupostinga nyakso ngo imodukira mu gonza gi musanze muri shooting ya kuri kugira gutya surupfa ariko buriya nyakso ibyo bapostinze ntago ari byo byari bihuha ariko urupfu ntago ntago waruha amafaranga ntago waruteri imbabazi mbese ntimugura nta kintu icyo nakimwe nta feri iba hagati yawe narwo ntayo wuzuza ikizu cyiza utari wakiryama umva ibyo biryo mumena mu mufuka mwanga kubigaburira abantu mwamukorera umutima mubi muha abantu nimba ufite ahantu ucumbikira umuntu umwere wanyu yiza ngo umusunike hanze mucumbikira n'amushaka murare muzungu wayine kubera ko imbere y'Imana nimba hari ejo bundi nasomye ijambo riri rari intera ubwo basa uziko imbere y'Imana tutazajya kuvuga y'inshuro twasenze tuzavuga imirimo twakoze twafashije bande dia twagaburiye bande nta nubwo ngo imirimo tuzayivuga yo izivugira imirimo izaba iri hari iri kwivugira ikindi kintu waruvuzeho gaburira abantu girute aba mwibuke impfubyi mwibuka bapfakaze mwibuka abantu bo ku muhanda n'umutambuka ufite igiceri cyo gicerikira umwaka ushize Imana yafashije abantu harabona kwe ku muhanda ubu ndashaka kuzabereka abantu uburyo bameze ubuzima bwabo bumeze neza umwe agiye kubona permis agurirwa imodoka umva ukuntu Imana ari nziza yararaga hano haruguru nzabyereka abantu undine wari kwiga mu kigo cyiza kandi ni ibintu byo kwishimira ariko nanone hari abandi ntago urumva dukeneye abantu bafite umutima nk'uwawe benshi apana bafite umutima mwiza muzima bitware gutyo kuko ufasha wanje urabyise ko ari nge muntu ufite umutima hari nabandi bimwe ndabishigiriza ngwe bisigiriza rero ikintu gihari n'ukuri impfubye abapfakazi n'ukuri bira biryo nje ubundi bukozo wanje amenye biryo ndamukata kandi mukata yo chaka ubuye amushizeho nta yabikoze rimwe mukata bitana eta nashobora nashobora se kumuhemba 7 ubwo amukaze bitana ahubwo na muhemba 6 umva se yeshine gihari na mani ni bibi ni bibi ni bibi cyane tasha reka ngushimire abantu bagushyigikire nani filme yawe ndashyiramo link ndayipininga abantu bose bari kureba ikiganiro mu manuke mukore subscribe tumwuzurize agahombi nirereho gira gutya nuko bimeze reka mbashimire mwese mwakoze jere wakoze abandi bantu bose badutije umwanya wabo mu kureba iki kiganiro muduhe ibitekerezo mukomeze kandi kwihanganisha umuryango ndetse n'inshuti bitaboroheye bikomeye bitaboroheye genda saburatsinze icyo ngukundi y'urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire.